abahungu banje se barantegeka iwanjye, uyu ni umugabo wanjye nakunze, urumva? Abahungu banjye ntabwo bantegeka iwanjye, bagomba guca abahinga bakagenda, nanjye nkagumana n'umugabo wanjye nakunze. None se uwo muhungu wawe ukomeza mwirukanka? Uriya se? Njye ntabwo njye njya mwirukaho rwose. Ceceka, ceceka banza tubwire. Umuhungu wanjye ukomeza mwirukaho rero, nakomeza nzamufungisha, ariko ngomane n'umugabo. Wowe si twakwirukanye ubushize? Mundenganure rwose. Iki ni ikibazo kuko ubu bazarinde ingegera nk'iyi gisambo ubirinze inyicako. Ambira nawe. Ntabwo mwari muzi se ukuntu byagenze? Ntabyo twari tuzi. Haje umuntu hano ari isazi atwara Ari. Cyangwa ni umusazi. Ari nawe arabyemera. Umva ni story ndende ahubwo umeze kubwira usaba ibisobanuro. Ahubwo ndatungwa nimba mutabizi. Reka wa cucu uyituma bamfata. Uyituma badufata. Turibye neza urumva? Reba hano hari akawunga, umuceri ahubwo se. Umva umbwire, wareka uyu muceri tukagurisha hara kwa mukodina shaka. Ukaratangiye. Kandi bagira urwa. Twabuze natwe ibyo kurya. Uzi ukuntu nidushyira nyogo kuri ibintu, uzi ukuntu narishima. Uzi ukuntu narishimaho. Reka iyi kawunga nyigurisha hara. Wowe umva, ngiye kuguha amapeti, uravuga ko ari wowe uhashye, si byo? Hoke, uravuga ko ari wowe uduhahiye, si byo ngibyo? Katubigabane. Katubigabane udatuma twicana kuri bibiri. Hehe, twabyicaniye yose. Makuru umuceri rero. Mese urafata kawunga n'umuceri. Gusa uwikize icyo uzakora ni ukujya ubirya. Navuze ngo ni izina ry'Imana ngewe. Ntabwo wabijyana. Ni ukujya ubirya. Ntabwo wabijyana. Reka tugurishe uno muceri. Kugushiriza iki se? Umva, mpereza iyo kawunga. Ndakubwiye ngo mpereza iyo kawunga. Reka. Fata umuceri umwe kawunga. Reka tugabane. Tugabane. Eh, ugabane. Ufate ibiro bitatu. Ntabwo uretse twari ibyo wazanye. Dara ko muceri. Ninje wabyibye, ninje wabyibye. Nago ngo nagwamo ku muceri. Ngo utahana nawe mukabane. Umva sha. Dara ko ibyo bishyira. Ninje wabyibye sha, ninje wabyibye. Nago nakwerete kuri stock. Mako ibyo bishyimbo sha. Vuna muta twaye biro bingahe? Nagira ngo Saida atatwumva. Niyo mpamvu uzanye nkurura? Okay, nkambwira. Nshaka kukubaza. Bya bindi byerekeranye na Ari. Nakoze ko Ari nakubwiye ko ntamuzi. Yego ndabizi ko utamuzi. Ariko kamarayika ntukangure. Ntukangure. Niba urumva ko biduhangayikishije ntabwo turi kumubona nyine muri ino rugo. Nagira ngo ubaze basi niba haba hari nk'umukozi wakoraga hano mbere. Ni wewe ndashobora kuba muzi. Ukamudushakira noneho basi tukamubaza ibya Ari, we ndabikeka ko yaba abizi. Ariko se kamarayika reka mubaze sibyo? Sibyo? Kuki muri gushaka Ari? Erega ni umwana wa musaza wacu. None se ko atamuhangayikiye ari papa? Twabimubwiye tubona aradushihuye nyine. Tekereza impamvu yagushihuye. Tekereza impamvu adashaka kubikubwira. Ese ntabwo ugomba gutekereza no kuri icyo kintu? Nose niba yanze umwana we akamuta natwe tumwange. Tugomba kumenya aho ari. Ese ubundi uriya mugore ameze gute? Mabuja? Ni umwana mwiza Mabuja. Ni mwiza kuri ubona ari cyiza. Kugira n'umutima mwiza. Menya umubona ukuntu ari cyiza. Ni umutima nini ni mwiza. Urabizi. Impamvu turi kubikubaza nyine dukeka ko wenda uriya mugore ari we waba warirukanishije Ari. Ari wenda akaba ari kwangara papa warahari hano nta kintu cyabuze. Uriya Mabuja ari cyo aba yaramukoze? Ya wenda ntabwo byabura kugatekerezamo, ariko nyine wowe dufashe udushakire uwo mukozi wabaga hano. Basi se wabuze ahantu aba niba tukamwishakira basi. Ako se kamarayika reka nanjye mubaze. Nimba papa we yanze kubabwira ahantu umwana ari sibyo? Ari papa we sibyo? Mwebwe muramushakira iki kandi mutari mama wawe? Mutari mama yacu se? Za maraso yacu? Niyo mpamvu tubishaka kumubaza. Niba papa we yatereye aho se natwe dutereraho? Abangiye mu magambo
Aho nabangiye mu bintu byinshi. Ya dufashe basi wowe cyukora nabo tukubwiye ngo ubige mu dufashe udushakire umuntu wabaga hano bwa mbere tumwishake tumwibarize. Ari umukozi wakoraga hano kagasinzi kagasigona kakamwa kajya gute gafite n'utugambo twinshi. Ndaza kubakuza nawe nawe njye guhamuca wararuguru. Mubaze, ariko ntuzavuge ko ari njye wagize ute? Wabigiye muri ibyo ngibyo, sibyo? Sinshaka ko banyirukana. Ndaza kugufasha ko ngo ubuze n'uwo mukozi. Urabukoze. Sawa. We kunyabiza, inzaguriza. Reka tukabigurisha. Ntabwo ibyo nabyemera njye. Reka tugurishe ikiro cy'umuceri. Meze bite? Ibyo ni ibiki? Tuzanye ibiryo, umuceri, ibishyimbo n'agahunga byose. Ni njye wabihashye. Ibi ni ibiki? Ni njye wabihashye. Wowe kubeshya nyogokuru. Tuvuye kubyiba kwa Didera atanyogoko. Ntabwo se ko niba byose ari ibishyimbo ari n'ibice, ubundi gusa ibyo mwibye. Oya, iyi kawunga irafunze. Ese ibi ni ibishyimbo, n'ibi ni ibiri kandi ibi ntibingana. Ubu si ibyo mwibye. Reba iyi kawunga irafunze. Tuvuye kangahe, nyine tubyiga kwa papa. Kukibuhubuka nwa mwabyibye mukamubenzaniye mwaretse tukabipangira uyu turamwe byari buryo sibyo uyu turamwe byari buryo tujye kumwibiro binga ndamuhanga wenda uyu mufuka ibyo byose se kandi ibi bishyimbo ari byo bihenze ana amafaranga arimo ndatora ajyana nuko kunago nabyemera njye subwo mwaretse tukagurisha bike yese nabyemera rekura ibyo biro indebe inzara yenda kunyica none rekura mbere nabisamba mwe ubundi ahubwo weho ngwino tukugure iki oya ntabwo umwana wanjye asuka babayenda nzarya ibishyimbo gusa njyewe nzarya ibishyimbo gusa mpume n'agahu n'umuceri n'agahungu ngo jyana kawunga ngera abagabo babinjira nabo baragira enda n'ibishyimbo wagiye ukagurisha ibyo ntibiduhaga tugende ibyo murabigurishiriza iki tugende ariko tujye kunywa icupa ndamushaka no gusubizaho nabiri kare kawunguza ukuntu bari kuduha amafaranga ariko mwana yasura mwana wagira ngo yo kuzinze azicwe n'inzara mutuma kuvoma kamutuma hehe imbere cyane ntabwo ikorera ikorera ndabona ngo uri kureba n'inyuma kare kawunga kano kawunga subundi bari kare kawunga baraduha mu inzoga yego kunyi njye ndabona ko ugendere ugende umva nyine ngiye umva sayi cupa ngo mwaza nyine ibyo tukabitana nkuru sayi cupa sayenze gushaka kunywa mwese ubwo karakawunga uza amafaranga bari kuduha sibye bishitse byako ngo mwabyibye kandi njye mbwira ngo azakawunga ngo gaheme cheringa gahibi tugende nawe mwamwabyi reka tujye kuyabe ibishyimbo tujye kubinywera jyana ibyo kandi dusange uhishije baramutse mabuja baramutse neza se mabuja mu muri sitoke nta kintu na kimwe gihari no mu ngono nandi kiryo na kimwe kirimo nta kintu gihari ntabwo ari ejo hashize ntabwo ari bwo bose yaguze ibindi biryo ntabwo jana ukuri nta kintu gihari cyagiye turirira turi kuvuga ngo twabitanze ntabwo uguze umufuka w'umuceri umufuka w'akawunga amavuta ibintu byose bishize gute se cyangwa urabigurisha oya mabuja jana ukuri ku imana nta nyanya nta gitunguru nta n'urusenda nta nakunyu ni ukuri ku imana nta kintu gihari byanyobeye ni ukuri no mu isafuriya ngiyemo nta kintu na kimwe kiri mu nzu mabuja ni ukuri none se byagiye he mabuja ntabwo mbizi ni uko ushaka kunkora iki wenda nageze ngo wenda haje abandi bantu bashonje urabafasha ubu si urutondo ni bande baze bashonje nkabafasha ese ubundi bakuzaniye iki hano ntabwo waje kumenya ibijyanye n'urugo ni gute umuntu yakwinjira mu nsanga atwara ikintu
nyamara imico usiga afite nimba uri kugurisha ibintu witwaje ngo ngiye ngo uzagenda ubeshye ko nafashije abantu ibyo bintu bicikeho sinkunda abakobwa b'abana babi umenye neza uzanze umenye amateka yanjye nabaja uri umuntu mwiza ntabwo ufite umutima mubi ariko nanjye nukuri ko imana byancanze nukuri none nje duhamagare sobuje ngiye kubigura ntuse nkora iki bose ibyo nabimubwira koko mabuja ntuse urajyanjye nkora iki murubwirirwa rero b'abakobwa se bari hana breakfast wabahaye kugeza aya masaha ubu nibwo nanjye kubategura akantu ko kugira ngo bakire imbere y'imbavu nukuri nimbibabwiye bari hari hanze nsamukoko z'umujyo kwikopesha byuze abana babona icyo barya sobuja nazo umusobanuro ibyabaye kunge sinabona uko ninyuka kubivuga yagira ngo nongere ndabitanga ariko mabuja mumbabare wenda ngo nimba nagize uburangare bakaba batwike no kuri kw'imana mumbabare ariko ntakibazo ntacyo kwakabaza ngo hahandi farasi ugenda gukope imigati ibintu byo guteka nyine buri abana babanze barya urugero cyangwa buri abana baducishamo ijisho reka nyabwe mabuja kisha bimeze bite buriya ni sawa nese ko nakubwiye ko ntashaka ko asumana amenya kuba hano ukaba ubyuka wicaye aha ngaha ko ngiye kumureba nk'ubu nawe duhise duhura aje kundeba kandi ko turi bunyure hano ubu ntabwo yahita kubona none reba aka kanya utangiye kujya usa hano ku muhanda ukicara ku muhanda ese nk'ubu banyuze hano wavuga kuba hano mu buhe buryo ibyo ni ngombwa ndashinzwe ubuzima bwawe mba mubwiye kesha ubyibuke neza narakubwiye ngo asumani sinshaka ko amenya kuba hano kandi impamvu ntabishaka ubyibuke neza ko agukunda weho na gatarina sibyo anura mu zusenze nese ibyo bintu ntago byigeze bibaho nese usibye ko wavuye hariya kuriya kiriya gikecuru umushwanye kuriya nigeze mushwana asumani hari icyo mwapfuye nese kukiwumva ko bitamureba kisha ntabwo nshaka ko ntereranya na Sumani sibyo wehijya mu nzu gutyo uri koga wanabikorera mu nzu sibyo nabisoje sawa ngiye ku kazi rero ntari ngo ujya mu nzu udatuma kubona sibyo nzanire ji sawa natwe mba ngiye mu kazi kwa mujura kwa ego angiriye neza ariko uri umujura uzuriye mu kazi ugiye kwiba abantu b'abandi kose agiho kankubaze hibi bintu uburi kumbwira nje muri pose ndananiwe ndashonje urumva ibintu wakagombye kumbwira ubwa mbere warambwiye ngo madame ngo yarabitanze ngo sinzi ibi bibazo ngo byavutse niki none stock nguze ejo bundi nayo ngo irashize cyangwa murabigurisha Je crois que muri kubigurisha ko ntago ushobora kunsobanura gute se ikibazo kiri muri urugo ni iki cyane nawe utangiye kwitwara ukuntu oya ntago bisobanura uraza kumwe bisobanura ne ko ntago usurumva bishoboka ntago ngiye nabimba mu Şeri, buyurun. Buyurun. Sağ olun. Sağ olun. Bu taşı kalın.
Simba, I'm going to go to the house. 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 I'm going